iyi ni Queen Queen akakangira gateye mu kabari hako Queen yatacyaro cyabo akabisiki ese Queen smart wowe bit uracaza nasi cyagatoya ariko nta n'isoni ugira mu rugo rwanjye ukaza wisekesha wisigisha wait you guys guys what are you talking about? Am I a guy? Oh, am I a guy? Oh, I'm your dad. Oh, excuse me. Who is this fucking chair? I know what I'm doing. Oh, mom. Where are you? so Let me see. Queen, Mezemut. shira ikirahure hano hasi. Oya. Niba uzi ko wageze mu nzu yanjye shira ikirahure hasi. Shira ikirahure hasi niba uzi ko wageze mu nzu. Kano kakaze ko nabirizi dode buvugiye ubwiye bwo. Akanu jewe yatangiye kunywa inzoga ryari ko nzi ko nta. Yigera mu kabari yewe shibanje banjaye. Ndingura. Nanisije. Kusana Queen. Ngiye kuba nisiriye ndi kusana kusana. Ba wihanganiye gatoya. Jewe ndarize. Ni dyamu byaje. Oya wimukubita. Please, ndashobora kumenya ikintu cyatumye umwana wanjye uyu ni umukobwa ni tutakumye mu inzoga Queen. none se papa urabizi turi inshuti Twasangiye ariko se urumva bino hari abantu benshi buretse gatoya hano ni iwanjye sibyo reka musobanure situation yumva buretse gatoya ni iwanjye si nta mukobwa please banza wumve ijambo rya nyiruruko sibyo uri inshuti yanjye ariko bino bintu bibaye niba ubibonye ukuntu mbyakiriye n'ukuntu mami abyakiriye mami we urabona bino bintu dusanzwe tubizi cyangwa ni ibintu bitubayeho abruptly rero reka murebe iki twaganiriye byinshi bya business sibyo tutabeshye yego business ntago ihagarara ndacyaganira ariko rero ntago ntabwo umukwe kuriya mukobwa listen mbere umugore buretse gatoya uyu mukobwa bino bintu ni ibintu bidasanzwe muri uru rugo uri mwanyumva ahubwo jewe ngomba kumenya impamvu yatumye uyu mwana n'inzoga kuko jewe ntabwo nafata umwana w'umusinzi mbizi neza ko udasinda ngo mugushingira kandi uri inshuti yanjye ntabwo nabikora ni umukobwa wanjye nibyo nifashe ko mbere umukwe ariko ibintu bibaye birantunguye akuse ko mbizi uri umupapa urabizi uri inshuti yanjye turakorana mu kazi nta n'umunsi n'umwe turasangira usinde nanjye urabizi ariko se urambwira ko uriya mukobwa ari ibintu bidasanzwe hano n'ubwa mbere buriya mbonye imyambarire ye iki ubwo usanga najyaga nza musanga mu rugo nkabona yambaye bisanzwe byo mu rugo ariko se rero reka mubwire impamvu mu kabari yambaye yasinze urumva urabizi aba businessman akenshi tugira akazi kenshi ngiye nkunze gutahana ntinze cyane ibi bintu by'imyambarire no gusinda ngomba gukurikirana nkamenya neza ko mama wasanzwe abizi kuko njye n'ubwa mbere mbibonye mu maso yanjye niyo mpamvu ngomba kubikurikirana nkamenya n'iki kibyihishe inyuma nowe wirakara gutyo wirakara icyo nzi neza cyo nimara kumenya igisubizo nzakwegera nimbona bidakunda nzakubwira uyu mukobwa mwihorere ariko nanone nubwo urakaye ndabizi uratunguwe ariko ihangane abyihorere humura by'imikoranire nta kintu na kimwe kizahinduka ariko rero cyo kuvuga ngo none se uhise ugenda se nta nubwo usezeye mama w'umwana buriya arimo aramukansoringa ashobora kugaruka tuzaganira hari ikibazo hano iwanjye niba wumva ugiye wagenda gutyo ubwo nanjye ngenda nanjye ntabwo naguherekeza ngaho ugenda nta kibazo tuzareba ubundi buryo tuganira kuko ndabona nta kintu kirimo nta kundi nta kirimo tuzavugana sawa ni ikibazo umwana wanjye yarasinze kuri uru rwego n'ukuntu asanzwe anyubaha akubaha na mama we ndagira ubwo mubwira ngo ashyire ikirahure hasi ntanyumve kweri
ariko ibintu byavuye ko naterese nyina nta nzoga nkwa bino bintu byaje gute ariko ndagendesheje kweli ubu mbuze umukwe nka Bertira umukwe ufite amakamyo 500 muri uyu mujyi wa Kigali nzongera kumukura he kweli ako ubundi mu madamu kubera iki atari ya madamu have byiwereje nawe urambabaje cyane ko wari ubizi ko umukobwa wacu yagiye iyo umbwira Bertira nkamujyana ahandi hantu mu kabari nkajya kumwakirirayo bino bintu ntabibona nanjye gatombo nanjye kandi kumwe na murumuna wa Sariye wundi kari muri weekend atagiye ku ishuri ubu ntibajyanye inama usizeyo akoreka vugiye ubundi abadamu mu rugo nije buretse gato urantera kurakara bitewe n'ibintu mbonye hano ndagukorera ibintu buretse bino bintu warosanzwe bizi nta kuntu umwana yasinda kuri uru rwego mu bana ngo ubwire ngo n'ubwa mbere asinze nanjye nyuma cyane nanjye ubiranca nitwe twareze bayavuga ngo ni wowe wareze njyewe reka ntabwo mba hano mba ndi mu kazi inshuro nyinshi mba ndi hanze nza gakeya ni wowe ubana n'abana niyo mpamvu n'ibi birimo kuba nta kazi ngera urakagira ariko kabase nk'akanya njyewe muri safari nshobora kuzana nka 3 mu kwezi wowe nta munsi udataha hano abana turaganira mbaho uburere bukwiye reka rero mwereke niba bino bintu unyereka ko ntabyo uzi Cadette umukobwa wanjye wa Bucura ni inshuti yanjye nzamwegera musohokane azambwira impamvu y'ibi bintu turaganirije umwana wacu tumubaza ikibazo reka nkubwire ntabwo numva ukuntu Bertira nkurikije umujinya mbonye ajyanye ntabwo umukobwa wanjye kimurongoye ubwo rero niba mbuze Bertira ugomba gushaka undi muntu yaba ari umunyamahanga yaba ari iki nta mukwe w'umukene nkeneye muri ubu kandi ni njyewe wari ugiye gushyingira Queen none dore ukuntu bigenze nawe uzamushyingire uzashaka undi mukwe umeze nka Bertira umuzana ubwo wanjye umeze neza amahoro shamba uramubaka shamba warushe umukobwa wanjye nabishyizwe kwiga kuri baturuje bakarisha amasati ariko se wagiye reka kujya mu muhanda wambaye igiye kutera kwege Sida ko nta nshuti mafite dutana kuri siko twi mu cyano kure nyine ngomba kugenda arizo niyo mami habaye ibaza ukuntu hano nsigaye mvuga njya kuvuga Cadette nkavuga Queen kubera ukuntu Queen wanjye mukuru wawe uzahana ngejeje habaye iki